mwaka wa bibiri na makumyabiri umudamu wanjye yarwaye kanseri. Arwara kanseri atwite. Magurutse rero kubera yuko najyaga nibaza ngo ese umudamu wanjye wenda gupfa kuko niho byari bigeze. Udafite umusatsi, udafite umubiri, udafite akaboko, udafite akaguru. Ese mu byukuri koko nzongera kumubona ahagaze muri korali Siloamu ari kuririmba. Hallelujah. Aho akiriye yongeye kuba umugore muzima nkuko yahoze ndetse no kurushaho. Hallelujah. Imana ishimwe. Amen. Imana nihabwe icyubahiro. Hallelujah. Amaraso ya Yesu ntabwo aracuya. Amaraso ya Yesu ntarashiramo imbaraga. Oh, hallelujah! Shabu shabu.
Imani shimwe
wowe ariko nitwihete Thank you.
Wow.
Nurwigiciro cyinshi niruje Nerangwa nirugira akagero Nariburu kuno rw'Imana Oh, urwo yarengeje umwana wayo Nurwigiciro cyinshi niruje Nerangwa nirugira akagero Dariri buru kundo rw'Imana Urwo yerekanye umwana wayo Nurw'igiciro cyinshi niruje Nerangwa nirugira akagero Kaduhereze umwami icyubahiro Haleluya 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 Praise the Lord Haleluya Nurw'igiciro cyinshi niruje Nerangwa nirugira akagero Naririmba urukundo Naririmba urukundo rw'Imana Oh, urwo yerekanye umwana wayo Nurw'igiciro cyinshi niruje Nerangwa nirugira akagero Guhaguruka tugafatanya kuririmba urwo rukundo ndaririmba urukundo rw'Imana urwo yerekanye umwana wayo nurw'igiciro cyinshi niruje Nerangwa nirugira akagero sinamira indirimbe ndaririmba urukundo rw'Imana urukundo rw'Imana
Mujeri mwiza, umfiri na maze, nacho sitinya,
Dukomere imana amashyi batararirimba indirimbo yabo ya nyuma hari mwene data umwe wifuje gushima imana bakiririmba imana yamwibukije imirimo imana yamwibukije icyo yakoze yumva ntagakwiriye kwihererana iryo shimwe reka twakire mwene data Jean Paul n'umudamu we bashima imana ubundi baririmba indirimbo yari isigaye tubone kwakira ijambo ry'imana amen haleluya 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mana ishimwe cyane. Amen. Baririmbye indirimbo ivuga ngo twikundira kwibera mu nzu y'Imana. Hallelujah. Hallelujah. Mpagaze hano mise numva mfashwe mu kanya nk'ako guhumbya numva ntagenda ntabivuze. Umuyobozi ihangane gato ku rugo ya gahunda. Ndashimira Imana cyane kuko mu mwaka wa 2020 umudamu wanje yarwaye kanseri arwara kanseri atwite abaganga bemeza yuko ubundi batagombye kumuvura ngo bamuhe imiti bagimaka igihe kinini aryama kwa muganga batamuvuye batagize icyo bamukoreye kubera ko yaratwite ariko igihe kiza kugera haboneka umwe ufata risque aramubaza ngo ese uremera yuko tumuvura tukuvura hanyuma ukazirengera ingaruka umwana ashobora kugira ikibazo kimwe nuko nawe wakigira umudamu rero agira icyizere aravuga ngo mumvure umwana wanjye azaba muzima kandi nanjye nzaba muzima haleluya amen bamuhaye imiti ngira ubwoba nkajya nibaza yuko nzabyara umwana utuzuye ndibuka avuka nari impari n'inge bamwakiriye bwa mbere mu biganza mpita njya kureba niba afite amaguru amaboko umutwe njya kureba niba afite igitsina njya kureba ndashakisha ndareba nsanga umwana aruzuye imana ishimwe haleluya haleluya amen umwana wacu ni muzima
ameze neza afite ubwenge bwose agize amezi 15 kandi afite ibigaragaza yuko azaba umuhanga imana ishimwe haleluya magurutse rero kubera yuko najyaga nibaza ngo ese umudamu wanje wenda gupfa kuko niho byari bigeze udafite umusatsi udafite umubiri udafite akaboko udafite akaguru ese mu byukuri koko nzongera kumubona ahagaze muri korali Siloamu ari kuririmba haleluya twajyanye mu mavuga butumwa atandukanye nkajya nibaza ngo ese koko mu byukuri nzongera kumubona abapastori bamuhamagaye ari ku ruhimbi avuga ijambo ry'Imana birashobera ndashima Imana yuko ibyo nifuje ibyo nasengeye haleluya haleluya aho akiriye akoza amavuga butumwa atandukanye Imana ishimwe aho akiriye ari kuririmba muri korali Siloamu Imana ishimwe aho akiriye yongeye kuba umugore muzima nkuko yahoze ndetse no kurushaho haleluya Imana ishimwe amen Imana nihabwe icyubahiro ndashima Imana yuko yamundindiye ikamungarurira ubu tukaba tukurera abana bacu Imana yamukije kanseri mu imari cyubahiro cyishye Imana ishimwe haleluya haleluya amen oh haleluya ndashima Imana yuko kuboko kwayo kugikiza ugutwi kwayo kuracyumva haleluya amaraso Yesu ntabwo aracuya amaraso Yesu ntarashiramo imbaraga oh haleluya ndashimira Yesu ko yankijije nkaba ndi muzima kandi aracyakora imirimo n'ibitangaza mu mwizere n'uwo kwizerwa ese aguha umugisha Chimamana yamukanze chimana we mukawera wamutumenyeshe chimwa Yesu mucunguzi chimamana yamukanze chimana we mukawera wamutumenyeshe turavuga turavuga ishimwe ryawe Turafuki maraka, turafuka imirimo, iyo twakubonanye. Wowe mana wowe ntuhemuka, kandi dukoze isoni, hagikuzo mana yacu, ukura bikwiriye. Utenimaraka, vimutkuzue, o
Amen. Amen. Urwaye uramukiza
Hallelujah.
icyubahiro tumwereze icyubahiro haraho yadukuye umwami wa Yesu asaniyo arambatura Twongere tumuhereze amashyi umwami w'abantu n'umugabo wo guhamya ibyo wakoze mu buzima bwanjye n'umugabo Thank you.
Do you have
mugabo uri kigiye tuyobagwe nuwo mwuka wera azadufasha urugendo aha tugize mwijuru natwe natwe Yesu wemeye kutumuka wera. Hallelujah.